Aha ni mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye. Umvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo. Aho umugabo witwaga niyo mugabo Jean Bosco warutuye mu kagari ka Gifumba mu mudugudu wa Rugarama yasanzwe mu cyumba cy'inzu ye yimanitse mu kagozi hejuru y'igisenge aho bikekwa ko ngo yaba yiyahuye. Ukererarwa mu gitondo ngo nibwo abana banyakwigendera babyutse batabaza abaturage batuye muri aka gace bababwira ko ngo basanze papa wabo yiyahuye. Abaturage ngo bahise bajya kureba basanga ko uyu mugabo yimanitse mu gisenge cy'inzu yapfuye aho ngo bihutiye kubwira inzego z'ubuyobozi maze ngo zihutira kuhagera. Ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga ku rugo rwa nyakwigendera yahasanze umugore wa nyakwigendera ariko yanga kuvugana n'itangazamakuru. Gusa abaturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo bagerageje kubaza umugore uko byagenze ariko ngo ntigeze yagira icyo ababwira. Ndwara ibintu byo kwiyahura mu ngo abashakanye nicyo kintu keze muri iyi minsi. Nabimenye nka saa tatu wenda n'iminota nibwo nari nsohotse numva nyine abantu hora ku muhanda ariho bari nanjye njya kureba numva ngo yiyahura. Umugozi nyine yitendetse mu nzu yamanitse mu giti hari hejuru mu nzu nyine ngo ashyiramo umugozi nyine mu ijosi ariyahura. Wenda bashobora kuba wenda bari baserereye nk'ejo ubwo wenda ntaharare ahagarukiye mu gitondo wenda akazana n'uwo mujinya akaza yiyahura ntabwo wamenya icyo abitiye. Oya za mu gitondo nibwo abana baduciyeho biruka ngo papa wabo ariyahuye duhita tuzamuka tuza kureba dusanga koko aramanitse muri saro. Ntabwo twabimenya kuko twamusanze mu nzu ye ahataha aho abana n'uwo mugore niho yari yimanitse. Nyakwigendera niyo mugabo Jean Bosco waruzwi cyane ku izina rya Ruvuyanga ngo mu kazi yakoraga mu mujyi wa Muhanga ngo yarasanzwe ari umukarane. Amakuru umunyamakuru BTN TV akesha bamwe mu baturage batuye muri aka gace avuga ko ngo uyu mugabo atari yaraye mu rugo rwe ngahubwo ngo mu rukira rwa mu gitondo ngo nibwo yaje akigera mu rugo rwe ngafata akagozi ubundi yimanika mu gisenge cy'inzu maze ngo ariyahura. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo intandaro bakeka yo kugira ngo uyu mugabo yiyahure biba byaturutse ku makimbirane yakundaga kugirana n'umugore we. Bavuga ko ngo kwiyahura atari we muti wo gukemura ikibazo ngahubwo umuntu agize ibibazo bimuremereye yagakwiye kuzaza yagera inzego z'ubuyobozi maze ngakabimenyesha hakiri kare. Bikaba ariyo mpamvu bagira inama umuntu wese ugifite imyumvire nk'iyi yuko yayireka agategereza igenero rye ryo kuba yava mu buzima ariko atiyahuye. Hari n'igihe zidaterwa n'amakimbirane yo mu rugo akaba ari ibibazo byo mu miryango cyangwa ubuzima duhura nabwo. Wamenya ntabwo mbizi nimba babiroga gusa icyo nzi ni uko ubuzima iyo bwanze umwanzuro ni ukwiyahura kandi ntibiba bikwiye. Abantu biyambura ubuzima ni ibintu bigayitse cyane. Ibyiza ni ugutegereza Imana akaba ari kwambura ubuzima yo yabuguhaye kubera nyine umuntu iyo yambuye ubuzima nibubona nyine ari ibintu bitameze neza bigayitse. Rero inama nagira abantu nk'aba ngaba bafata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima numva nabagira inama yuko bakwiye kujya babanza bakaganiriza abayobozi babegereye bakareka kwiyambura ubuzima wenda babona byanze bakegera n'abaturanyi ariko njye ntabwo nabagira inama yo kwiyambura ubuzima. Kugeza kuri ubu ntacyo ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga buradutangariza byinshi ku by'iyi nkuru. Ubwo twabahamagaraga ku murongo wa telefone ntibigeze batwitaba. Yewe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Umurambo wa nyakwigendera niyo mugabo Jean Bosco warumenyereye ku izina rya Ruvuyanga wese ujyanwa ku bitaro bya Kabgayi kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma. Nubwo abaturage batuye muri aka gace bahamye neza ko ngo yaba yiyahuye akiyambura ubuzima. Ibyo abaturage batuye muri aka karere ka Muhanga banenga cyane ku abaturage bakomeje kwiyambura ubuzima kuko ngo abari kwiyambura ubuzima bakiyahura bamaze kuba benshi cyane muri aka karere ka Muhanga. Iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samson. Aha ni mu kagari ka Gifumba ndi mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga ndi mu ntara y'Amajyepfo. Ni kuri uyu wa kane nibwo ikigo gishinzwe guteza imbere imishinga mito n'iciriritse BDF cyasinyanye amasezerano na koperative ya Mwarimu Sako agamije kuzamura ubushobozi bw'abarimu boroherezwa kubona inguzanyo. Umuyobozi mukuru wa koperative ya Mwarimu Sako Uwambaje Laurence akaba asobanura ibikubiye muri aya masezerano bagiranye. Mu cyerekezo kimwe cyangwa se mu ntumbero imwe dufite yo gukomeza kuzamura ubushobozi bw'abanyarwanda muri rusange ariko cyane cyane mu Mwarimu Sako tuzamura ubushobozi bw'abarezi barere mu Rwanda tuborohereza kurushaho kubona inguzanyo mu gihe uburyo busanzwe bari basanzwe babonamo inguzanyo
twemera ko harimo icyuho cyagaragaraga akaba gusinya aya masezerano uyu munsi bije gukuraho icyuho. Navuga ngo turashimira cyane ubuyobozi bwa BDF bwatekereje ubu buryo kandi tunashimira cyane ubuyobozi bw'igihugu muri rusange kuko aya masezerano asinywa nanone mu gushimangira politiki y'igihugu ijyanye no gukomeza gushishikariza abanyarwanda n'abarezi by'umwihariko gukomeza gutegura imishinga bibafasha kubona ingwate. Ngo icyari gikomeye ni ukubona ingwate nk'uko musanzwe mubizi mu bigo by'imari kugira ngo dusore amafaranga tuba dusabwa ko umuntu atanga ingwate mu rwego rwo kwirinda ko aya mafaranga ashobora kubura. Hari igihe rero tuba dufite ibyo dusaba twavuga ngo wende umuntu akwiye kuba afite ingwate ikavaringa 25% y'inguzanyo yafashe ugasanga wende umunyamuryango wacu ashobora kubona 50% gusa. BDF rero yaje kugira ngo ya 75% cyangwa se 50% ibura bitewe n'icyiciro cyuhawe iyo nguzanyo ize kuyikavaringa. Ubu buryo rero buradufasha, burafasha n'abanyarwanda muri rusange gukomeza kwegerezwa serivisi z'imari no kurushaho kwitekerereza cyangwa se gutegura imishinga ibafasha kubyara inyungu no kurushaho kwiteza imbere muri rusange akaba aricyo aya masezerano agamije. Nk'umwari musako rero nanone ku ruhande rw'uretse abanyamuryango bari buze kubona serivisi mu buryo buboroheye kuko ntibaraba bakijya kuvunika bajya gushaka 50% cyangwa se akaba yareka gufata yanguzanyo kubera ko atabashije kubona bwa bushobozi. Ariko nanone nk'umwari musako biradufasha natwe kumva ko turi dufite assurance ko inguzanyo twatanze zizishyurwa kuko nk'uko amasezerano abiteganya haragaragaramo ko hari aho igihe inguzanyo umunyamuryango agize ikibazo yatangiye umushinga inguzanyo igize ikibazo ntiyishyurwe neza hari aho BDF dita tuyisaba tugakora claim kugira ngo ize kwishyura yandi mu gihe tujye gushaka yandi mu gihe twabaga twayimuhaye ubushobozi ntibuboneke twatakazaga icyizere ko amafaranga yose atakibonetse ndetse harimo n'uburyo uwakoze umushinga akaba yagira ikibazo kijyanye n'ibijyanye na climate change ashobora nanone BDF twemerera kuba mu gihe tutegereje tukimuherekeje kugira ngo azahure umushinga we. BDF twemerera ko twafata icyo bita bridge loan tukaba twishyurwa kugira ngo umwana musako liquidity wateganyije wa project inzi komeze zibone hanyuma na wa munyamuryango tukamufasha tumuherekeza kongera kuzahura umushinga we cyane cyane ko impamvu zazaratumizirenya neza ziba zitaramuturutse. Vincent Munyeshyaka n'umuyobozi mukuru wa BDF nawe akomeza agaruka kuri aya masezerano ndetse n'inyungu ziyarimo. Umundi mufatanya bikorwa rero wari ukomeye twari dusigaje no gukorana n'umwari musako. Umwari musako wenda reka mbanze mvuge ku nyungu za BDF. BDF dufite amashami hose mu gihugu ariko gukorana n'umwarimu sako biraduha gufasha abanyarwanda benshi. Abarimu ngira ngo muri iki gihugu mu bakozi ba leta ni benshi n'umubare mwiza kandi twishimiye yuko twafatanya namwe kugira ngo imero myiza y'umwarimu ahari hose mu gihugu igende neza. Muraduha rero ayo mahirwe yo guha serivisi abanyarwanda. Aha kandi akaba akomeza asobanura umubare iki kigo kuri ubu ngubu kimaze kuba cyafasha binyuze mu bigo by'imari ndetse na za banki. Ubu ngubu mu minsi iri imbere kugira ngo amafaranga agere ku banyarwanda ni ngombwa gukoresha credit guarantee, ni ngombwa gukoresha ingwate. Uko bihagaze ubu ngubu ubona dufasha abantu tumaze gufasha abantu bageze ku 16 tumaze gushyiramo nka 81 billion z'abanyarwanda zimaze gutuma ibigo by'imari n'amabanki bamaze gutanga nka 228 billion. Ubwo murumva harimo 2.7% urebye ayo twashoye nk'ingwate ariko n'inguzanyo yatanzwe harimo 2.7%. Icyo nicyo ingwate imara. Iyo ingwate uyitanze umwenda ukishyurwa neza iyo ngwate urongera ukayitanga ku wundi muntu byagenda neza ukongera ukayitanga ku wundi muntu. Ni mu gihe imibare iheruka gusohoka mu mwaka w'2020 igaragaza yuko abanyarwanda bagera kuri 93% babona serivisi z'imari. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba bagore baratunga agatoki bamwe mu bagabo muri aka gace bazindukira mu tubari bakirirwamo ndetse ngo bamwe bakararayo cyangwa se ngo bagataha mu gico kubasinzi maze bagira mu rugo bagakubita abagore babo. Ibi ngo bikaba biteza amakimbirane mu miryango ndetse bigatuma n'abana bo muri iyo miryango bajya mu mirire mibi maze bakagwingira kubera ko ibyagatunze urugo abo bagabo bayimarira mu tubari ndetse no mu nshoreke. Abagabo babyukira mu kabari baratujambaguje abagabo bine aha bafite ingo n'abagore basezeranye
umugore yagira ngo aravuze ati ko dufitanye umutungo ukaburara mu kabari n'icuro nk'eshanu none abana bacu bakaba bameze gucyane yo mpamvu muri gakenye harimo abana benshi bafite imirire mibi kenshi na kenshi bituruka ku bagabo badafasha abagore babo kugira ngo bashake icyatunga b'abana ubwo icyatunga b'abana bakakijanira mu zindi ndayo umugore yavuga bakamukubita ntanjye umwana wanjye ari mu mirire mibi ndafashwa bitewe n'umugabo urara mu kabari amara kurara mu kabari ibyo twagahaye b'abana akabirarana mu nda mu kabari agataha asize iminsi itatu hari n'ababyukira ku kabari nta wundi murimo bakabyuka bagiye gufata agacupa kenshi na kenshi ugasanga ari n'abarayemo bukanacyo ugasanga nk'abantu bageze mu rugo b'umugore ati mbese waraye hehe ugasanga bibaye imvura ugasanga n'udufaranga yarazi wenda afite nk'uduhumbi icumi agasanga nta n'icyicumi afite bigaheraho wenda bigatuma banarwana bikabyanaviramo n'umwe agakomeretsa undi nk'ubu kenshi usigaye usanga nk'abandi nawe usanga abantu bari mu magereza ukumva ngo bamwe bakata itanu abandi bakata itaratu hejuru y'iki hejuru yo kunywa ako gacupa kabo kandi wakababuza ariko ari abagiye banywa bakanywa mu rugero wasanga ingo zigiye zikomera nta kibazo cyakora nubwo aba bagore batunga agatoki bamwe mu bagabo bazindukira mu tubari ngo hari n'abagore bamwe na bamwe biyinda kureka nabo bafite iyo ngeso yo kubyukira mu tubari ntibite ku ngo ndetse no ku bana babo n'abagore barakanyinyiraga da ariko ntabwo abagore ari bose ni babandi n'ubundi nabo basanzwe bameze nka kwa kundi ese waba uri umugore ufate ukabyukira mu kabari ejo abantu ukabahiki wasanga abana barwaye bwaki ku ruhande rw'abagabo ntibahakana ko hari bamwe muri bo bafite uwo muco mubi wo kuzindukira mu dusantire turi mu tubari mu masaha ya mu gitondo waganira nabo bakisobanura bitwaje ko ngo babiterwa no kuba ntacyo gukora baba bafite bamwe bikabatera kwiba kugira ngo babone amafaranga yo kunywera maze bataha basinze bagateza umutekano muke mu ngo zabo abagabo binanga kugira ngo babyukire mu kabari akenshi na kenshi nta mirimo inaha ngaha tugira nta mishinga iduteza imbere bitume tugira tubona amafaranga amafaranga banywera niyo menshi ni kuno urabona nka kuno baba babyukiye ku masantire benshi harimo nk'ababa bagiye kwiba kubera kubura n'icyo n'akazi banakora bigira ingaruka urabona umuntu wabyukiye ku kabari ataha yasinze byagera ko umugoroba na rwagwaga uri kumva ko n'amakimbirane mu ngo agomba kuvamo bigatuma bashobora gutongana hakaba havuvamo no kwicana umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mugunga Uwimana Eugene yavuze ko icyo ari ikibazo bahanganye nacyo kandi ko bagiye gukomeza gushyiramo imbaraga no gukora ubukangurambaga kugira ngo uwo muco mubi wo kubyukira mu tubari ube wacika icyo ni ikibazo duhanganye nacyo kandi gifite umurongo ufatika ntabwo buriya abaturage bakwiye kureka gukora ngo bajye mu tubari twebwe tubifatanya n'ubukangurambaga bwo kugerageza kubabwira ko igikwiye atari ukujya mu tubari ibyo bijyana no gukomeza kwigisha cyane urigisha abantu rimwe na rimwe ntibahite bashyira mu bikorwa ariko turagumya tukigisha ibyo ni ukubifatanya n'ubukangurambaga bundi ku byo tubona byangiza uyu muyobozi kandi aranavuga ko mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo ngo hari amasaha yagenwe ya nyuma ya saa sita utubari tugomba gufungura nubwo ngo hari abiyiba bagafungura mbere ya saa sita ibi ngo bakaba bagiye kubihagurukira ndetse no gushyiraho ibihano haba kuri abo baturage babyukira mu tubari ndetse no kuri ba nyir'utubari barenga ku mabwiriza bagafungura mbere y'amasaha yagenwe Gaston Nirembere BTN TV